ibaruwa yabe piscope gatorikaho mu rwanda itangaza y'imibereho imurirane yo mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatanu twitegure guhimbaza imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri n'itanu yo gucungurwa kwacu n'imyaka ijana na makumyabiri n'itanu inkuru nziza igeze mu rwanda intangiriro pakeisite dukunda igikuri cy'umweru dutangiye cy'umweru cya dive kidufasha kwitegura no gutegerezanya mizero amazi ya nyagasani umuhanuzi Zayi yatwibukije ko uhoraho ari umubyeyi wacu dukwiye kwizera rwose nubwo turi abanyabyaha n'abanyantege nke ntigera twibagirwa ndetse no mu bihe by'amage ntadutererana. dutererana niyo mpamvu tutabura kumushimira iyo neza kuko adatezuka ku isezerano akaduhaza ingabire z'amoko yose muri kirisitu nk'uko pawuro mutagatifu yabitubwiye ibyo bidutera kudakangwa no kudatwarwa n'ibihita ahubwo tugahora turi maso dukereye kwakira umukiza wacu nk'uko twabyumvise mu ivanjiri kuko bavandimwe imana umurimyi wacu yadukunze byimaze yo kugeza ubwo itwoherereza umwana wayo ikintege wigize umuntu akabana natwe tukibonera ikuzo rye ivanjiri kanditswe na yohani umutwe wa mbere murongo cumi na kane mu kwishimira iyo neza y'imana itagereranywa twebweho episopo i banyu tunejejwe no kubatangariza yubireho inkurirane n’imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri n'itanu ishize jambo y'imana yigize umuntu akaza muri iyi si kuducungura n'imyaka ijana na makumyabiri n'itanu inkuru nziza igeze mu rwanda tubishimiye imana nubwo yubire nyirizina izahimbazwa mu mwaka wa bibiri na makumyabiri n'itanu ni ngombwa ko urugendo rutegura uyu mwaka w'ikenararabushyo ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane uzaba wo kwitegura bya hafi yubire kugira ngo abazayihimbaza bose izabagirire akamaro ni umugisha udasanzwe ni ubuntu bw'imana kuri kiliziya gaturika mu rwanda kuba izo yubire zombi zihurirana tuzifatanya na kirizaya isi yose mu gihe natwe duhimbaza yubire yacu bwite yubire ni igihe cyo gushimira imana koko no gutangaza impuhwe zayo ni igihe cyo kuzirikana urukundo ruhebuje rw'imana no kurusakaza mu muryango wayo ni igihe cyiza imana iduhaye cyo gusubiza amaso inyuma tukazirikana ibyiza by'imana mateka yacu no ku mukiro dutegereje ni igihe cyo kurushaho gusenga tubikuye ku mutima kwivugurura mu mibereho yacu no gufata imigambi mishya mwiyugezeho itumwa rya kiliziya no mu buzima bwacu bwa gikirisitu tumurikiwe na yesu kirisitu w'imizeru yacu ingingo ya mbere tugenda na mizero insanganyamatsiko rusange ya yubire yo gucungura kwacu ni abagenda na mizero kuko nyiri ubutunganye bwa francis kwaya imana yaduhaye ibyiza muri yesu christ umwana wayo yaduhaye ubugingo bw'iteka muri iki gihe turimo turangajwe na byinshi bitwereka imbaraga n'ubushobozi bya muntu n'ibyiza biri kuri iyi si kugira n'aho bamwe bibagirwa uwo bikomokaho hari na byinshi tubona bigaragaza umuntu nk'uhorana inyota n’irari ry'iby'isi akaba ari na byonyine ashingiraho ubuzima n'imibereho ye na hari ibibazo binyuranye bitera abatuye isi yacu bagarika umutima twavuga nk'indwara zikomoka ku iyangizwa ry’urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bidukikije ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe bidasanzwe indwara z'ibyorezo zinyuranye amakimbirane n'intambara mu bice bimwe na bimwe by'isi n'ibindi niyo mpamvu guhimbaza yubire bisaba kugaruka ku mwana no ku byiza udusezeranya tukaba tubyizeye ubutarambirwa muri kiriziya gatoreka mu rwanda twabahitiyemo insanganyamatsiko igira iti turangamire kirisitu soko ya mizero ubuvandimwe n'amahoro ibaruwa Paul mwiyandikiye ba umutwe wa kabiri umurongo wa cumi n'umwe kugeza ku murongo wa makumyabiri na kabiri turabashishikariza kuzasoma iyo mirongo ya bibiri yamwitonze kuko ariyo shingiro ry'iyi nsanganyamatsiko mukayikuramo impamba y'ubuzima tuzahimbaza iyobere dufite ukwizera muri kirisiti nyagasani duharanira gukuza ubuvandimwe n'amahoro mu mateka yacu ubuvandimwe bwagiye bugira byinshi butokoza, koza hari n'ibifatiye gushyira imbere ibintu no kwimura imana igihe cyayobere kitubera umwanya wo gusubiza amaso inyuma tureba ibyo twashoboye n'ibyatunaniye kimwe no gushimangira ibyiza twagejejweho no kumenya imana Gusa imbabazi aho twateshutse ku mategeko yayo bikatuviramo byago no gutakaza uvanimwe bwacu ingingo ya kabiri duhimbaze yubire dute muri iyi yubire abakirisitu bose mu byiciro binyuranye barasabwa kwinjira muri uru rugendo yubire bakayigira igikorwa cyabo kandi ikabafasha kwisuzuma kwisubiraho no kwiyubaka kurushaho mu bukirisite uba na cyo mutagatifu. buri wese akurikije umuhamagara we n'ingabire yahawe arasabwa kwitegura no gutanga umuganda we mu kwihimbaza neza abasasiruduti b'abagabuzi b'amabanga y'imana barasabwa gutegura neza abakirisite kwinjira muri y'ubire no kurushaho kwegerana n'imana y'ubire ibabera igihe cyo gufata ingamba nshya yo zo kwamamaza inkuru nziza mu bihe turimo kuko ariwo murimo wa ngombwa bashinzwe Ya ni, ni, ni umurimo w'a gitumwa bakwiye gukora batirengagije imihindagurikira itandukanye y'ibi bihe turimo ku mpande zose abasaseridoti bazarushaho gufasha abakristo guhimbaza neza amasakaramento abaha ubuzima bw'imana cyane cyane isakaramento rya penitensiya turabasaba gukomeza icyizere mu bagitaye guhumuriza bahungabanyijwe n'ibibazo bitandukanye bahura nabyo mu buzima bwa buri munsi bityo babashe gukomera mu kwemera Abiyeguriye yeguriye impano miryango inyuranye n'impano Imana yahaye kiliziya turabasaba kurushaho kuba hafi y'umuryango w’Imana bafatanya urunana bawugize bose bityo impano zabo zikarushaho kwera imbuto rwagati mu bantu abariya mu byiciro bitandukanye ntubahamagare kwinjirana ingamba nshya muri iyi yubire urubyiruko n'abana basabwe kuba bahamya ikizere mu buzima bwabo mu miryango remezo mu kazi bakora mu butumwa bunyuranye basohoza mu miryango ya gisiyo gatolika n'andi makoraniro ingo z'abakirisitu zihamagariwe kuba igicumbi cy'ubukirisitu turashimira imana kubera ingo nyinshi zakomeje kwitwara neza zigakomeza ubudahemuka ku isezerano ry'urukundo turasaba ababyeyi gukomeza gutanga uburere bw'ibanda ku migenzo myiza ya gikirisitu kandi bakihatira kurwanya ibyangiza urukundo mu bashakanye ingo zugarijwe n'amakimbirane zifate y'ubire nk'igihe cyo kwiyunga no kugarukira imana bityo zasubirane icyizere n'ibyishimo urubyiruko ni amezi y’igihugu na kiliziya bana bacu turabasaba kwirinda kumira bungura imico n'imyitwarire itandukanye n'indangagaciro z'ubukirisitu paul mutagatifu nawe yabitanzemo inama agira ati ntimukigane ibi bihe turimo ahubwo nimuhinduke mwivugururemo ibitekerezo kugira ngo muzajye umenya neza ugushaka kw'imana ikiri cyiza cyashimisha n'ikiboneye iwa pawa ntumwandikiye abanyaromu mutwe cumi na kabiri umurongo wa kabiri rubyiruko yubire zafashe kwigarura icyizere bityo mubashe kuba umunyu n’urumuri rw'isi tuzi ko bamwe muri mwe bahangayikishijwe n'ibibazo by'insobe mu buzima no mu mibereho yabo Amatwara y’ivanjira azabafashe kugira icyizere muri nyagasani no kubyaza umusaruro impano zinyuranye imana yabahaye ingingo ya gatatu ibikorwa rusange bizaduhuza nk'uko twabigenje mu gihe cyo guhimbaza yubire y'imyaka .000 y'ugucungurwa yanahuriranye na yubire y'imyaka ijana twakiriye ivanje iri mu rwanda twateganyije guhimbaza amasakaramento hamwe y'ibanze ndetse n'ibyiciro binyuranye by'abakristo iyo mihimbaza itandukanye izabera mu madiyoseze yose ibyo bigamije gutuma abagize umuryango w'imana twese twiyumva muri yubire kandi mu guhimbaza amasakaramentu tugasubira ku isoko y'intema zitagatifuza bityo yubire ikabera buri wese koko igihe cyo kwivugurura buri dioseze izakira umuhimbazo wihariye ku rwego rw'igihugu iwutegura uko bikwiye abandi bakiriritse mu yandi madioseze nabo bitabira uko bashoboye hashobora no kubaho indi mihimbazo yihariye mu zindi nzego za kiliziya na dioseze cyangwa paruwasi dore ingengabihe rusange y'ibyo tuzakora muri iyi myaka ko ari ibiri gikorwa cya mbere itangizwa ku mugaragaro rya yubire kabgayi ku wa cumi gashyantare umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na uzaba ari umwanya mwiza wo gutura imana ibyo tuzakora byose mu gihe cya yubire igikorwa cya kabiri guhimbaza rya batisimu izaza muri diyosezi ya kibungo ku gatandatu nyakanga umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane aho niho umunyarwanda wa mbere yabatirijwe akurikirwa n'abandi benshi igikorwa cya gatatu guhimbaza ikenerabushyo ry'abana n'urubyiruko mu ruhengeri kwa makumyabiri na gatanu kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane bizatubera umwanya wo kuzirikana ku butumwa bwo kwita ku bana n'urubyiruko binyuze ku buryo bwihariye mu mashuri n'ahandi bahurira igikorwa cya kane ikoraniro ry'ukarisiti y'i butare gatanu kugeza ku munani ukuboza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane iri koraniro rizadufasha kwitegura guhimbaza neza y'ubire turangamira yesu mu mucarisitia insanganyamatsiko papa yarihariye ku rwego rw'isi igira iti ubuvande kugira ngo isi ikire mwese murabavande imwe ivangire ubwanditswe na matayo mutwe makumyabiri na gatatu murongo wa munani igikorwa cya gatanu guhimbaza ingabire yo kwiyegurira imana ikibeho muri diosese ya gikongoro ku wa kabiri gashyantare umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu kuko kubw'ingabire yo kwiyegurira imana itarahemye gukura mu bana b'u rwanda tuzashimira imana tubinyujije ku mubyeyi bikira mariya nyina wajambo wasuye igihugu cyacu akaba n'urugero ruhebuje rukwiye kurira imana gikorwa cya gatandatu guhimbaza ubusasiruduti ishangi muri diosese ya cyangugu ku wa cumi na gatanu kamena umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu ku musozi wa shange niho abapadiri ba mbere bashyikiye bahahimbariza amisabwa ya mbere ku butaka bw'u rwanda igikorwa cya karindwi guhimbaza ikenerabushyo ry'umuryango ku nyundo kwa kabiri kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu bizaba umwanya wo kunoza imigambi yo gusigasira umuryango ngo ube ko kuri igicumbi cy'ubukirisitu buhamye igikorwa cya munani guhimbaza ubutumwa bw'abara ibyumba kwa munani ugushyingo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu izaba igihe cyo kwishimira uruhare ndasimburwa urwo mu buzima no mu butumwa bwa kiliziya igikorwa cya cyenda gusoza yubire i kigali kwa gatandatu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu uwo munsi tuzashimira imana kubera urugendo rwa yubire tuzaba dusoje tunayiragize imigambi myiza tuzaba dukuye muri yubire idufasha kurushaho kubaka ingoma y'imana mu rwanda umwanzuro ba bavandimwe birakwiye ko uru rugendo rwa yubire turukora dufatanya urunana kandi mu kwemera turashishikariza abagize umuryango w'imana kuzitabira ibikorwa byose biteganyijwe mu kwitegura no guhimbaza yubire ntitwemere kurangamira yezu no kurushaho kuba abavandimwe muri kirisitu ikiri amare nke n'abajambo aduherekeze muri uru rugendo bityo tuzaruronye ingabire nyinshi n'umugisha w'igisagirane imana ibane namwe ubutumwa mu bugejejweho n'abepisikopi banyu nyiricyubahiro ntoni karidinari kambanda ariko y'episikopi wa kigali akabona perezida w'inama y'episikopi Gatolika mu rwanda nyiricyubeherero Musenyeri filipo rukamba umwe mu wa diyocese ya butare nyiricyubeherero Musenyeri viseni harorimana mepisikopi wa diyosezi ya ruhengeri nyiri musenyeri selesitine muse hakizimana umwepisikopi wa diyosezi ya gikongoro nyiricyubahiro musenyeri anakereti mwumva neza umwepisikopi wa diyosezi ya nyundo nyiri musenyeri edwar disinayobye umwepisikopi wa diyosezi ya cyangugu nyiri musenyeri papiasi musengamana umwepisikopi wa diyosezi ya byumba nyiri musenyeri yohani mariya viani twagira yezu mwe pisisikope radiyosese ya kibungo nyiricyubahiro musenyeri baritazari ntivuguruzwa mwe pisisikope radiyosese ya kabgayi ubutumwa mubugejejweho na Padiri Senane anefulemu umuyobozi wa gahunda za radiyo ya rwanda murakoze